ndabaramukije none aho muri hose ibyo murimo byose uko mumerewe kose mbifuriza amahoro y'Imana kandi mbabwira nti weekend nziza abari mu kazi abari mu rugo abarimo kuruhuka abarimo kurelaxa abari kwita ku ngo zabo abari kwita ku kubana mwese mukomeze mukuke neza uyu munsi rero ni kuwa gatandatu ku itariki ya 28 harya ni cyenda ukwezi kwa gatandatu kwagiye kurangiye ubwo rero tugiye kwinjira mu gatandatu abari mu burayi akazuba katangiye kuva uretse ko iyi mpeshyi yapfubye akazuba ndabona izapfuba hari akazuba karimo kagenda kaza kanga ubwo tuzihangana nta kundi uburayi niko bumeze niko Imana yaburemye uyu munsi rero turaganira nanone ku bibazo by'u Rwanda ibibazo bitwugarije ibibazo Abanyarwanda dufite muri iki gihe bituma u Rwanda ruyobowe bujura ruyobowe bugegera ruyobowe bushuma u Rwanda rujya kugurishwa rwagurishijwe barimo baruteza cyamunara Abanyarwanda turebera Abanyarwanda turi muri mama wararaye turimo guponda ibidiya abantu barabaponda ibidiya abandi babirindaga mu mavuta abandi babyarura abandi babirya abandi babi reka nze tuganire neza kankure mu rugamba n'agacake kabiciye nimutakica karabamara kandi nimuzagire ngo sinababwiye ubwo rero rekanze mbanze mbabwire nti nitwa Sylvie Mukankiko abambonye bwa mbere muri sanga murakaza neza abo dusanga imwe namwe ni gutya kamade bizu n'abandi mwese muyifate n'abaje bwa mbere muyifate kugira ngo turebe uburyo twasabana kuko ubusabane bugenda bushira mu Banyarwanda bugenda bushira ku isi nagira ngo mbasuhuze n'intore kazi n'intore ziza kuntuka ziza kunganiriza zikansetsa nkasaka nkwireka zikansetsa ziba zizi ngo zije kuntuka ngo zinshacakire cyangwa zinduke maze ngaseka ariko ngaseka hari igihe nseka nkavuga ari ewana abanyarwanda kazi murakomerewe ariko birasekeje nta kundi nabigeze tukubiseka ngo kuko mvuga ko Kagame yapfuye ibitutsi yewe biteye ubwoba biteye isoni biteye agahinda biteye gusetsa biteye ikintu biki none se bana koko sinzi cyakora ndabaseka rwose ndabaseka mwihangane ibirumwa bizuru ibyo bizuru byawe bimeze gutya na gute are we yabatse kubwira rero sa mwantore rero ngiye kuzashyira agaherena hano du kazabu mujye mureba mnakarebe cyashyiraho tubiri hano na hano ahubwo nzanashyana hano ahubwo urumva hano mujye mureba rwa ruzuru ruri bien décollé rwa ruzuru rwa Mukankiko rura dekoye are izuru ryanjye ni ma benediction ni nta wundi muntu rufite ku isi uretse njye ariko se ibi ni iki ntabwo ari ukuvuga wenda ngo ndi kwidefanda ndakugira gute izuru ryanjye ndihinduye wenda nkarigira nk'uko nkarigira nk'iryanyu ngo ryiza ngo risongoye ngo rigize gute ngo ryerekana ko muri abatutsi ndihinduye ntabwo ushobora kurihindura ndihinduye siri yanjye yahinduka amaso yanjye wenda yaba ukundi kuntu nka gutya akaba nk'ay'abashinwa simbe nkiri njyewe nkareba nka umunwa wanjye waba ukundi kuntu umunwa wanjye guhinduye surire yanjye yaba wenda nk'iyanditse nk'ibintu bibi ni ukumeze ni ukusa kandi nta nubwo nshobora kuzihindura nuko Imana yandemye ariko zibizi niba mwumva ko kuba kugira izuru ryiza ari ryo ribahesha igihugu cyiza gitemba amata n'ubuki kuraje mugumane amazuru yanyu mugumane ubwo bwiza bwanyu murata mugumane ubwo burebure bwanyu mugumane ubwo bugore bwanyu ngo bwiza cyane ngo ngewe ndi ikigore kuraje mugumane ibyayo ngiye nzaguma n'ibyayo nzaguma uko ndi sishobora guhinduka ntano
n'umuntu wese wiha gushaka kube yampindura ukuntu yifuza cyangwa se akaba yashaka kungendera uko nitwara aribeshya cyane arebe ibindi akora arebe ibindi bintu ajyamo niba wenda abana be aba yabarangije kubatunganyiriza ibyo bagomba gukora amahome wo kuba amadovuari bayarangije akabona inzu ye irasakaye neza ibintu byose biratunganye akabona umugore we yamuhaye kaya cyangwa se umugabo akabona imyenda inzu irasukuye imeze neza toilette zirogeje ahantu hose hameze neza akabona akazi ke gatunganye neza akabona sigaje kuza guhindura mukanyiko uribeshye ntago wabige ntago ushaka kubigera ntushobora niba wumva ngo mukanyiko ngo buriya tuzakorana ngo birango ushaka kumuhindura ngo hanyuma nkamugira ngo n'ukuntu ngo hanyuma ngo tugakorana politike cyangwa tugakorana ngo nibi nibi shaka ibindi ukora ntago ushobora kumpindura uko navutse nuko nzapfa nzapfuru kandi wowe uhindure niba wumva hari ibintu wumva wakwihinduraho niba wumva hari ibintu wakwihinduraho wowe bihindure uhindure niba wumva ugomba guhindura izuru ryawe cyangwa inda yawe ukajya kuyibagisha ukigira neza nk'uko wenda nka perezida wawe abyifuza cyangwa se umushefu wabyifuza genda ubikore rwose witunganye numara kwitunganya nugaruka uzasanga n'izuru ryanjye ari ryiza niko bimeze kuko ntabwo umuntu yiremye umuntu aravuga akisanga ko ameze nta ruhare umuntu yaba yagizemo kugira ngo agire isuru rimeze nk'uko ameze cyangwa se amaguru cyangwa se ibirenge cyangwa iki ariko se wowe reka mbabaze akabazo kanyuma muri twikorera ikiganiro twikubitira inyuma hakubuye reka mbabaze ko iyo baje kumuri komantere bavuga babona izuru ryanjye gusa ibindi bintu byanjye byose ni byiza uretse izuru ko mutavuga ibinwa ufite ibitwi bibi ufite ibisatsi bibi ufite uruhanga rubi ufite urudaru bibi ufite ibiguru bibi ufite ibitoki ibyo byose ibintu byanjye byose niba ibintu byanjye bisigaye ari byiza nkaba mfite izuru ariryo ribi gusa ubwo mfite 99% ku ijana by'ubwiza kwa urumva rero ko sibel mukomere cyane reka twiganirire bifite akamaro bitwubaka ibyo by'imibiri yanyu ni akazi kanyu mujye mwikoresha umushatse ntawe muyisangiye nibyo rwose we twiganirire ku rupfu rwa perezida w'u Rwanda ntabwo tuganira nka perezida nka Kagame nk'umuntu turaganira nka perezida w'igihugu igihugu kiba kigomba kugira perezida nuko bimeze ku isi yose nta gihugu kitagira perezida na Vatikani ifite papa Vatikani ifite papa kandi ari ibintu bya religion ntazi ako ni kandi igihugu cy'uka Vatikani Saint Pierre gusa akanukanga namara gusa akaba ari agahugu gafite perezida ubwo rero n'u Rwanda rwo rugomba kugira perezida kugira ngo ndakose abantu rero bavuga ngo perezida w'u Rwanda ngo ntawe ngo ngahara dahari ngo ntacyo bivuze iyo data we nukuvuga se ko nta gihugu kuba mudafite igihugu nta kibazo biteye ngaho rero nimwigumire hanze mu buhungiro mwokwirwa musakuza ngo igihugu ngo urwanda ngo abaperezida ngo ibiki n'ibiki muceceke mufunge umunwa kubera ko niba kuba igihugu kidafite perezida ni ukuba ko hari igihugu mutemera n'igihugu kuko kibaho ntabwo mubyemere mufate nationalite zaho muri ariko nabwo mumenye ko aho mwahungiye cyangwa se mugeze gute naho ari igihugu gifite perezida ikindi kibabaza n'ukuntu abantu bahungira mu gihugu bakagihungiramo niba ntibige neza ukuntu icyo gihugu gikora byacyo ku buryo wumva ko icyawe cyavukiyemo kidafite perezida nta kibazo biteye kandi ukabona n'abantu bakuru ushobora guteka ko ari abayintelekitwere ushobora guteka ko ari abantu bashobora kuba bajijutse ariko ugasanga ni abantu nibo barimo kuvuga ngo kuba ngo perezida ahari ngo nta kibazo ngo je m'en fous ariko si koko urabuka vuga amashuri bize yabamariye iki koko kuba ngo perezida ahari adahari ngo nta kibazo ngo ntacyo bikubwiye ngo je m'en fous ngo ikibazo ariko mana wanjye we mana yanjye nako ntago ari wanjye navuga mama noneho rero inkotanyi zireba tekinika hari abantu ushaka kubwira abantu bahoze muri emerenite
bavuga ngo Kagame ngo arahari ngo ararwaye ngo ngo inkotanyi z'abatekinitse zibambura igihugu z'abatekinitse zibohereza abatekinisiye bo kwica abantu bakabibagirekaho z'abatekinitse zikabohereza indaya kugira ngo zibaneke zibinjirire zibakuramo amabanga z'abatekinika jiskaske kugira mu buriri bwanyu urumva icyo muryamira akaba ariho bakimesa icyo ibyo murya akaba ariho babiteka barabatekinika jiskaske babasohoye mu gihugu ati mugende kwenda mugende none ubu ngubu barabatekinika ntimubibone eske ntabwo mubona kugeza ubu ibigihugu bakibaka n'abatekinika igihugu bakibaka muri agirana n'ubu ngubu ntago mubibona ko batekinika ngo president angararwaye president ni capable president ntashobora kuyobora kandi waragize uti president none ko yaje ipari atari capable yaje ni capable yararwaye yarembyarwaye kanseri yo mu bwonko ariko bakwerekana gasumuni yaje ipari ukabyemera ngo yaje ngo ngararwaye ngo buriya umuntu urwaye kanseri nkuko bivuga ngo uringa papa dashobora kugenda yakurira indege ukeka ko umuntu urwaye kanseri y'ubwonko nkuko imeze nkuko bikeka yakurira indege akazi pari akagera iparakiri mu mwuka akaza akaragenda mu muhanda n'iki byose yakaje ubwo burwaye se bukira nuko yipari gusa ntibukire ntibumuhe kujya kwakira perezida wa Macron kuri aeroport i Kanombe ubwo burwayi bumuha agahenge agomba kugipari gusa ntibumuhe agahenge ngo ajye gusura Museveni ngo gufasha Museveni kurahira kandi ari we wamuhaye umufashije ubwo burwayi bumuha kugipari ntibumuhe kujya muri Tanzania gushyingura mugenzi we ubwo burwayi bumwemerera kugipara ariko ntabashe kujya guhumuriza abanyarubavu bakubitse n'ibyorezo ubwo burwayi abasha kugipara ntibumuhe gusinya impapuro yagombye gusinyaho mu rwego rw'igihugu ubwo burwayi cyakoreye kanseri ewa kanseri yanyu ni danje ni hatari iyo kanseri yanyu ntibaho ku isi y'ubwonko bwa Kagame cyangwa se ubwonko bwa Kagame bwari special ukuntu ariko se ikindi rero nagira ngo mbabwire wenda abatekinika intore niba mwiyemeje gutekinika abanyarwanda cyane cyane mu rwego rw'abahutu imyaka ubuziraherezo nagira ngo mbigisha akabanga niba mwumva mugomba gutekinikira igihugu cy'u Rwanda kugeza ubwo gisenyutse burundu abantu bakicana bakazamurana nanjye mukazima burundu kuko ukurikije nk'urugero sheshe nabonye ntagire uvango ngo mvango ya moko ndibyo mba niboneye kandi n'ibintu biba bigaragara abantu bazi kureba ibintu bya popularité ukuntu population ukuntu abene gihugu cyangwa se ubwo runaka bugenda bwiyongera cyangwa buzima barareba bakabona ko ngo muri 2050 ubwoko bw'abatutsi buzaba busigaye ari 1%. Aha ari byo mpimbye kandi ibintu byigaragaza cyane kuko iyo bishe abatutsi barokotse jenoside yakorewe abatutsi nako jenoside yabaye kuko jenoside yakorewe abatutsi ntabwo yakorewe abatutsi kuko n'abatutsi barakorewe nimushaka kumva ngo ndayipfubije je m'en fous icyo nzi nuko abatutsi bishwe bazira ko bavutse n'abatutsi bakicwa bazira ko bavutse ubwo rero aba expert mu bintu byo kureba ukuntu croissance ukuntu abantu biyongera ku isi abantu hari abantu bagenda ubwo kubwe bugenda buzimira ku isi bugenda bushira babonye ko ubwo bw'abatutsi buzashira buzagenda bushira bavu gahoro gahoro nako ukurikije uko babibona kwa babona bigenda bigenda uburyo bapfa uburyo babyara uburyo biyongera ubwo rero nanjye nkurikije ukuntu ibyo mbona abatutsi barokotse jenoside barimo bicwa bakicwa batabyaye bagasigaye nta kintu basize ku isi nanjye nshaka kuvuga nti abatutsi batitonze ubwo bwabo buzazima muravuga ko mvuga jenoside cyangwa se ngo ngira ubwoko ngira gute ariko birashoboka cyane
Kizito baramujyanye na niyo mugabo na murumuna we barapfuye bata nta umuryango urazimye umuryango wa umuryango wa Sankara urazimye umuryango wa Bahati urazimye iyo ni imiryango ingahe y'abatutsi ari imiryango ari yazimye burundu bwo muri 94 rwose barazimye parazimye burundu uno kuvuga ngo abatutsi bahari nabi na abavantara bariye bafashe igihugu biyita abatutsi kandi bamwe bomwe nabaganda nta ndwe abanyarwanda abenshi kuko ibintu bakorera ubwoko bw'abatutsi ntago abanyarwanda naba kuzimu cyangwa babamyobora sinzi buri wese ajya byituka ashaka ubwo rero abantu biyumvamo ubututsi ubwoko bw'abatutsi bashatse bakora ko bashoboye bakarengera ubwoko bwabo ndabivuze buri wese bifata uko ashaka buri wese yarengera ubwoko bwe kubera ko ubwoko buzazima ubwoko burazima ntagari ahantu ntagari mu Rwanda gusa no ku isi yose hari ahantu baba bafite ubwoko nka 50-60 ku isi wajya kumva ubwoko bumwe bukazima burundu rwose bugashiraho n'usigaye akaba nta kintu akivuze ku isi akivuze muri sosiyete y'ahantu hari rwose hari ahantu ubwoko bwagiye buzima cyane cyane murabona nka nko muri abihugu bya za Nouvelle-Zélande za Australia mu Buhinde hari ubwoko bwazimye abazungu bajimije burundu ubwoko sigwa buremye n'Imana Imana izana abantu ku isi kabashyira ahantu kabaha ubwoko sinzi uko nibigenza hari ubwoko bwazimye hari ubwoko nk'abazungu bagiye bajya mu bihugu birabi bagiye bajya bashaka kujya kwibayo bagasanga ahantu ku musozi hari ubwoko runaka umusozi bakaba bawushaka bakica abantu ba ubwo bwoko bakabumara burundu bukazima burundu bukazima muri ukazabona ka katorongi ahantu kure cyane kari konyine karagize kara ubwo rero n'abatutsi nabo barirata bariyemera ntagari bose ariko nyine ubwo hari iyo impulse izasigara nititonda izasimira nyine ni ukuvuga ngo abantu z'aba abanyarwanda babwo kabatutsi bashatse bafatanya n'abahutu kurwanya bari abavantara kugira ngo batabarimburira ubwoko buzazima kuko kwica abantu kwica umuntu ukamwicira nabe bose yagira n'icyo avuga waba umufashe wenda avuze arwanya karengane ukajya no kwica umuryango we wose usigaye ku ruhande ni danger abantu bagomba kwitondera ni ibintu bibi cyane abantu bagomba kwitondera bakabigenda mu gahoro kuko niba bishe rwigema bangiza bagakurikirana bashikire bakabigicana urumva ko baba bashaka kurimbura umuryango wa rwigema gahoro burundu nakazavukaho nakazukuru nakuzukuruza n'ubuvivi buzaza bakajya bagenda bakubura kugeza ubwo generation rwigema itazigera iba izazima burundu nuko bigenda umuntu arabwira mukamutuka ariko iyo umuntu arebye kure mu bihe bizaza akanariza kareba nuko bigenda ubwo rero abantu bareba imbere bitarenze imbere y'inda zabo gusa nta kintu bavuga nibo baza kunuka nibo baza kugira gute nibo baza kureba izuru ryanjye ubwo rero abanyarwanda kazi mwitonde kuko deja ntandwe abatutsi gusa n'abahutu bashobora kuzimya umuzi ugashobora kutuzimya burundu u Rwanda bakarutera itabi wenda bishobora kutaba ubu kuba kutaba ukiriho wenda cyangwa se ukiri umujene bikazaba mu myaka 2050 abazungu bagiye bazimya ubwoko bw'ahantu bakabuzimya burundu ibihugu bakabikorikisha icyo bashaka kandi sina muri Afurika gusa n'ahandi hose n'andi bagiye bakazimya burundu ubwo u Rwanda niba mwumva ko ariko niba mwumva muta ku Rwanda mujye mureka no kubyara umwana uzasiga mu ishyamba ry'umuzungu se biba bimaze iki uwo wivunira iki kwirwa umwosa wakuvuna umugaburira urara udasinziriye kubera umwana ubyariye ahantu uzasiga mu ishyamba mu gihuru cy'umuzungu ntacyo bimaze ubwo rero abanyarwanda barimo kuba tekinika ubwoko bumwe abavantara barimo kuba tekinika abantu bakabyemera ngo rwose ngo Kagame ngo perezida igihugu gifite perezida ngo twivugire noneho uko byagenze kuri makoro abazungu bavumbuye ko ngo yasuzuguwe
mu France mu Rwanda ngo ntiyamwaki ngo Kagame ngo yamwishiye ukungwa nawe ngo batamwakirie kuri aeroporo ngo ntago makuru agiye kumwa kuri aeroporo intore zaje Paris zizize ndege eshatu zira teknika zikora ku buryo nta protokoli y'Abafaransa kwakira iza kwakira Kagame witwaga Kagame kugira ngo atavumbura ko atari ari masque Padiri Thomas na Imana yarivugiye ku isi n'ijuru ikiganiro mushaka kugira ngo gisange aho abantu neza kuko nawe werana aranahibereye kandi n'umuprotisiye mu rwego rwo hejuru abagomba gukurikirana ibintu uko bigenda cyane kurusha n'abandi bose ubwo rero aka inkotanyi intore zakuze uko zishoboye kose kugira ngo batavumbura ko atari Kagame wageze Paris wote ko abazungu barabibona ariko abazungu ntabwo bagomba kubakorera ibintu abazungu barabibonye ko Kagame atari we wageze Paris ariko ntabwo afite nta gihugu na kimwe gifite uburenganzira ku isi bwo kuvuga ko perezida w'ikindi yapfuye nuko bimeze politikoma nuko bimeze umuntu udashaka kubyumva nuko nta politika zikaye ntazirwa nayijyamo kubera ko ntabwo yayishobora intore za tekinika rwose I Paris Burundi zigera ubwo zibeshya ngo Kagame arwaye ngo ntajya ku meza ngo nagomba kwivuza covid n'ibyo byose kwisuzumisha Kagame baramukingiye ntabwo yikingije mureba kuki ba babeshya ngo ntajya kusangira n'abandi ba perezida ku meza ngo kubera ko ngafite covid ngo nikibagomba kumusuzuma bamusuzuma iki iyo umuntu hano iyi covid iriho iyo umuntu yayikingije afite passport yayo ibyo biri ntago agomba kubijyamo perezida Kagame yayikingije mureba babereka ubufuto bwo gutekinikana kwikiza kuki mudatekereza ngo muvuge muti Kagame yakingiye ibyo bindi batubeshya n'amafuti ariko mukajya kwirirwa mu ntesha umutwe maze no kurambirwa Kagame ntabwo agiye kwakira kuri aeroporo mugenzi we yohereje biruta nta rugo yagumye kohereza biruta yagumye kohereza ministre w'intebe niwe ugomba gusimbura perezida igihe adahari niba n'Abafaransa barabikoze ubwo nuko nyine ni tekinika n'iry'inkotanyi zari zabikoze zari zabipanze Kagame ministre nako makoro arazenguruka isi nk'impfubyi itagira ababyeyi nitwe twagiye wizenguruka aho kirwa urindagira ahantu hose nta n'ushaka kubwira uti komera makoro nawe yabaye nk'impfubyi mu Rwanda ahagiye ngo arazenguruka wenyine aragenda yabuze iyaca niyagana ahubwo ni urimo we yereka igirwa Kagame aho igomba kunyura mu gihugu cyayo arewe asya ubwo rero Abafaransa baravuga bati Kagame type Kagame ya aragendana na mugenzi we akoze mu mifuka reka bigishe rero mwankotanyime n'abandi mwese mwemera mutazi igitekinika nta perezida ubundi ugomba kugenda akoze mu mifuka nk'umusonga rero ari kumwe na mugenzi we ntawe ubundi iyo umuntu agiye kuba perezida reka mbigishe ubutekinike we namujye mubukoresha niba na tekinika mutekinike neza sibyo uprezida iyo umuntu agiye kuba perezida cyangwa se prince cyangwa se ibintu umuntu ukomeye agomba kwiga tekinike z'uburyo agomba kwitwara uburyo agomba guhagarara uburyo agomba kwicara uburyo agomba kugenda uburyo agomba ibintu byose kwa burya bano bana b'ibwami cyangwa se bahe baragomba kubyiga barabyiga n'abari abana b'abaperezida buriya ba anje baba barabyize uko ntawamenya bahari banahagaze nk'uturara kuko isi yakuriye mu ishyamba ibyo kwiga ubuperezida ntabyo yigeze agira kuko hari igihe Kagame nawe yahagararaga ukagira ngo ni inkoko ni isake igiye reka nakubivuga abantu umuntu rwose agomba kwiga tekinike namwe muvuga ngo murakora politike murakora tekinike bade ngo muriga ngo muritoza kuyobora u Rwanda ngo muritoza kuba abaminisitiri n'abadepite n'ibyo byose ntazi ngo byo kuyobora u Rwanda mugomba no gutangira kwitoza protocole kugira muri protocole kwiga kugenda guhagarara ntabwo ugomba kugenda wirirwa ugenda ukoze mu mifuka ugenda
Kagame haraho amafoto yeje bundi hari foto yabagize arimo agenda ngo amuze gutanga azamuye agapfukamunwa ari kumwe na makoro agafashe gutya eske mwagiye mutekinika mukize mu bwenge koko cyangwa se ababire bamukemera ko Kagame hari mwagiye mutekereza naye mugashyira mu bwenge president wa republika ugiye azabura agapfukamunwa kandi kuri iyo foto Kagame hano gari yambaye noho amarinete ni ryari mwabonye Kagame atambaye amarinete mu buzima bwe kuva mwamubona ku isi kuburyo babashyira ifoto atambaye rinete mukabyemera koko ngiye ntangiye no kurakara umva umuntu president akagenda koza mu mifuka ari kumwe na president mugenzi we fake mujye mubyemere umuntu mu president uhagarara akikunja woshe uriya muntu bambika maske muzamwigishe no guhagarara niba mugomba gutekinika abanyarwanda mwigishe ukagomba kwitwara mwigishe ukagomba kugenda ukagomba kwitufata kuko umuntu w'umuperezida cyangwa se n'abagore b'abaperezidante cyangwa se n'iki byose hari tekinike ugomba kugendamo hari tekinike ugomba guhagararamo hari uburyo ugomba kwitwara hari uburyo ugomba kwambara hari uburyo ugomba kugira imisatsi n'abazirika ibitambaro hari uburyo ugomba kukizirika hari uburyo ugomba kwitwara nubwo waba ushaka kwishima muzuru uri imbere ya public urihangana kuko nabari nkabari abasirikare barinda ubwami cyangwa kinabo burya yurushengerwa ni yurushishwa mutondagira mu ipantaro arije bagomba kwihangana rukamujomba rukamurya wenda kanyuma kazivuza ariko adashobora kumanura akaboko ngo yishime mu ipantaro n'imbere no aba yarabisinyiye ko agomba kwitwara yarabyize neza yarabyitoje afite ashobora no kuba yarize tekinike y'ukuntu azishima atikozeho namwe ngama tekinike ibintu perezida azamura masike agenda yifasheho gutya yizamura kugira ngo muhishe ngo kwa ari we kugira ngo muhishe visage hano ma tekinike mukamukoresha mu mifuka nka mayibobo cyangwa se nka abastari baba ninjya mbona b'abanyamerika babirabura agenda yihengetse agenda aceza ale perezida wa republika muramucezesha mu muhanda abanyarwanda kasi mbabwije muve mu mandazi ibyo byo guponda bamwe baponda abandi banaga mu mavuta abandi bazaburamo mubivamo vurema igihugu cyanyu muzatutunganye kuse muri mu biki perezida wa republika wikunje biga kugenda biga guhagarara imyenda bafite imyenda spesia imyenda yabo imeze neza ni ibintu bapfunyika muri Kagame by'ipantaro bipfunya apfunyitse nk'iby'inkariye iyo tekinika ntabwo ari byo biga guhagarara rwose akicara nubwo ushobora no kwicara ushobora no kumara isaha yose wicaye ukuntu niyo mpamvu babashyiriraho abafiziyoterapeute n'abantu bo kubamasa nyuma yaho kubera ko harya ashobora kwicara hasi akasa nk'umugara bitugu bikamurya kubera protokoli y'ukuntu agomba kwicara umunsi wose umugore afite ukuntu agomba kwicara apana nka bamushiki wabo ujya wicara ukabona yagiye utahaguruka kandi amatako yose agaragara arewe kabaye abirabura mumeze mute kabisa niba muguma no kuba abayobozi mushyiremo akantu ka protokole ka mem kantu ko kwiyemera kantu ko kwiyubaha njya mbona abayobozi ba hano rwose iyo umuntu yabaye umuyobozi yabaye minisitiri yabaye premier minisitiri yabaye iki n'ibiki agomba kureba gushaka uburyo agira niyo mpamvu njyewe ntanakunda n'ibintu byo kuba ibinangura njyewe wenda kwibera umudepite cyangwa nkigira mu baturage twirwa twiba ibijumba kuko mba n'intumwa yabo menya ko nakwishobonera ibi byo kwicara muri porotokole ngo nsingute n'igiparu ngo ngube turwenya ngire gutegirwa nicaye n'iyusi kujya kubahwa nshobora kubyiga ariko da nshobora kubyiga ntabwo byananira kubyiga nshobora kubyitoza ntabwo byamfata igihe kinini kubyitoza nkiga kuba minisitiri nkiga kuba perezida wa repubulika nkiga kuba perezida ibintu nk'ibyo ngibyo umuyobozi ariko mu gihe nari nababyo ntago ntushobora kumpindura kandi ikindi kandi aho kugira ngo ngewe icyo ngomba gukora ni ukubiharanira kuba byo naho kwicara ngo uzicara ngo wigenda kuba wa ntugiye n'icyo ukora kugira ngo ube we ngewe atari byo mbona ari uguta igihe
mbona ari gituma abantu bagera ku buyobozi akiremereza cyane agashaka gukandamiza abantu akataka kugira gute no niba mwige niba mugomba gutekereka abanyarwanda mwige no kubatekinika neza ku buryo bitaboneka naho acyako abanyarwanda kubatekereka nawe vuze bushe ntago bigoye rwose mwa batek nta kintu bashaka kwibonera rwose muko nta kintu bashaka kwibonera ntacyo nawe bahumye maso babategereje ngo gakuru kari buze ngo bakakareba bahakomanda ntashaka kwivumbura ntashaka kwicukumbura ntashaka kwirebera ngo bavuge bati ahangaha reka turebe eske kakantu ko kamaze kuriya eske rero pano rwa kagame rw'ishifornye eske ndi kubuga bakugenda reka da ntashaka kubireba eske kagame kakoze mu mifuka yagenda na perezida buriya nibyo ntashaka kubyivumburira eske kagame katambaye amarinete cyangwa se ko arimo kugenda azamura agapfukamunwa gutya eske biremewe nk'umuperezida wa repubulika takwaye ndagapfukamunwa ntago akamenyere da ni ibintu gaje vuba ariko aba n'abayobozi abayobozi ba hano kronije bahise bajya hamwe buryo bagomba kwitwaramo nubwo bupfukamunwa buryo bagomba kubugira buryo bagomba kubwambara tekinikoma buryo bagomba kuba busa kureri ijyanye n'imyenda ari bwambare hagiye hose erega ntabwo ari ugupfa kuba umuyobozi gusa haba za porotokole kandi zigomba rwo hejuru niba mugomba kwiga no gutekereka no kwiga kubikora mubyige neza pana kugenda mugendera mu kirere mukicara ugomba gushaka ahantu ugomba kwicara ugomba gushaka uburyo ugomba kwicara ugomba gushaka uburyo witwara mu bintu hari igihe cy'inzenya kiba gihari igihe cyo niyo mpamvu nk'abantu nk'amafete yabo prive abayobozi badakunda no kwiyerekana cyane kubera ko bawagiye muri prive nyine ubuzima prive n'ubuzima public ubuzima bese bwite n'ubuzima busanzwe bwo hanze kamivuga mu Kinyarwanda bafite uburyo babusanisha kwa babutwara iyo bageze aho bagomba kurya ntago bayerekana kubera ko babakeneye ku arye abaturage bashobora kubacisha mu ijisho bavuga ati arya nabi arisha imoso ntazi kurishikanya ntange ntabwo nzi kurisha icyuma nikajya birangora cyane birangora akavuga kajya k'imoso ntabwo gakora neza sinzi amenye nta mbaraga nyinshi zirimo ku buryo gufata icyuma birangora ubwo nange nayo niyaranje hari mu buryo ndigeze cyangwa byiga nshaka kubyitoza bikemera nagira ngo nsuhuze n'inkotanyi zivuga ngo sinzi kuvuga buriya nzabyiga nabyo murakoze ahubwo mwaba munkosorera ngo ndadidimanga ngo ndikirage ariko se ndikirage ariko muranyumva ntacyo mesaje mbashaka kubahamba ntayibahaye nubwo ndikirage bwose ariko ibyo ngomba kubabwira mwabyumvise kandi biraba bibicara mu bwonko bizanagumaho ntarago bateze kuzavamo reka abanyarwanda kazi mbasezereho mbifurize amahoro y'Imana mbifuriza gucana ku maso no kuva kureka guponda ibidiya Kagame yarapfuye buhambe kandi nta nubwo ari abavuga ngo yarapfuye ngo politikoma ngo yarapfuye ngo gusa ngo arahari ngo arwaye kanseri ngo yageze i Paris ngo amuhaye imiti ngo yihangane ngo anamwarira iremo fizikoma politikoma psikolojikoma klinikoma prapapla byose aba muzongera kubona yarapfuye buhambe idamange yarabivuze arabizira kwirwa muvuga ngo idamange ngo ibiki n'ibiki mumubeshya ngo muramukunda kandi mudashobora kwemera icyo yazize ngiye mbona ari uburyarya mvugisha ukuri mbona ari uburyarya subscribe like share byose commenter nizi tukana muziza nako ndaseka ziransita kabisa gwaru raya wari kwa patire ngo mribe ayo we bibi cyane nyine ntarasubiramo hano nubwo cyakora bazi gutukana abanyarwanda kabisa abanyarwanda bazi gutukana urututsi nakoze urututsi ngo urakagira gutera gutera guraga waru ibintu byawe ngo bimeze nk'urutsina rwawe reka basezeho
mukomere cyane imana baho umugisha muri hose ariko mwibuka gukanda like abataye ukora abayikoze namwe mukamata bizu muna abantu beza cyane munekaje mwibukanye musangiza abandi vraiment kugira ngo tukomeze tukubitira inyuma hakubuye hanyuma rero kandi tudatera imbere murakarama weekend nziza. Mesdames et messieurs, bonjour et bienvenue sur notre chaîne YouTube. Avant de commencer, abonnez-vous et cliquez sur la cloche de notification pour ne rien rater. Rwanda, grosse humiliation d'Emmanuel Macron. Ce jeudi 27 mai 2021, le président français Emmanuel Macron s'est rendu au Rwanda, où il a été accueilli à l'aéroport de Kigali par un ministre rwandais envoyé en voyage par son homologue Paul Kagame. Alors que c'était souvent une tradition en Afrique pour le président de la République de se rendre à l'aéroport pour saluer son chef d'État français, Paul Kagame semble suivre la voie de la subversion. À l'entrée de sa résidence de Kigali, le président Paul Kagame a salué Emmanuel Macron. La main gauche dans sa poche, le président rwandais a parlé détendu et sans tenue au président français alors qu'il se dirigeait vers le salon principal. Reçu à l'aéroport par un ministre rwandais, Emmanuel Macron, non loin de l'humiliation. Si le président Kagame a envoyé son ministre saluer son homologue français, c'est en réponse à sa récente visite en France lorsque le président Macron ne l'a pas salué au pied de l'avion. Il appartient donc à Paul Kagame d'agir comme le président Emmanuel Macron. Pour certains observateurs pro-français, il s'agit d'une humiliation, d'un geste de mépris et d'un manque apparent de considération de la part du président Kagame envers son homologue, Emmanuel Macron. Les internautes africains s'accordent cependant à dire qu'il ne s'agit que de Paul Kagame faisant comprendre à la France par ce geste que le Rwanda est un pays libre et souverain qui ne craint pas la puissance française. De plus, Paul Kagame a fait passer le message, après quoi il a réservé le même accueil pour tous ceux qu'il rencontrait. Cela pourrait donc justifier pourquoi le président Kagame n'a pas fait le déplacement vers l'aéroport de Kigali. Cependant, l'internaute Marc Sake a voulu attirer l'attention du président Paul Kagame pour qu'il surveille ses arrières, car les colons, et les Français en particulier, n'aiment pas l'humiliation. Lorsqu'ils sont victimes, ils se vengent toujours. Le président rwandais envoie un ministre saluer le président Macron en réponse à sa récente visite en France, où Macron ne l'avait pas salué au pied de l'avion. C'est un geste fort. Bien joué, Kagame. Tu es un garçon. Mais vous devez prendre soin de votre dos. Ces colons n'aiment pas l'humiliation et reviennent toujours pour se venger. A-t-on lu dans un commentaire? Restez sur notre chaîne Eben Media TV et profitez des vidéos de plusieurs actualités. Partagez la vidéo avec vos proches et laissez-nous vos avis dans les commentaires.